Again it's James. Egera imbere gato, tira intambwe uzunsanga, kuko ari wowe ubahiga ntatoranije mu bandi. You darling, ese nkwitende, ese nkwitende, ko nabuze izina njye nakwita? Uri umwe mu magana, nta n'umwe wakoze imbere. Yeah. Ese nkwite Zote bro. Ndakubona uri fresh. Sketch ndabona bikazata witwe. Va man. Ko hari agastaff nanibagiwe. Banyaruka mu nzu kakanzanira. Kiri ku mana, abantu b'ubu babaye. Umva, nyaruka, nyaruka, nyaruka. Gusa ubwo wifata ute? Ibintu biri guca, ndi kwicatinga n'inshuti zanjye, ahubwo urimo uransakuriza abantu gusa ukibagira ntabwo uturutse mu nzu, ntabwo uva ukabona Ariko- ubu ngubu mwabaye. Ariko petit. None se wanze kuza ukazana? Gusa abagabo ubu mwabaye, ubwo se uturutse mu nzu utakabona gute? Njye nibiri hamwe n'inshuti zanjye tukicatira, gute mutesha abantu umutwe? Nansoni nutakizana nukarike wanjye. Oh, no. Ubundi nzaba ndakureba mu minsi izaza, ubwo buriya twi yawe amaze kugira. Umva, shyiramo pause man. Ndebe ko natwizanira, ndebe ko izi document nazuzuza. Shika, abantu ubu babaye iki kweri? Kenshi umuntu mu mutwe gusa, umuntu yibereye kuri chat, ari kwicatinga n'inshuti, kwirebera umwana. Mbega ukuntu asa neza gusa, arakeye kabisa, bakazatisha umuntu umutwe. Imana yanjye, gusa iyo ajya kukiza ntahamagara agira ahantu isoni. Ko nabuze izina njye nakwita, uri umwe mu magana, nta n'umwe wakoze imbere. You darling, nzagukunda batugu. Ese wa mutipe arakusohotse? Niba ukiri kunsubiza. Oh, no. Icara mbanze nkubwire. Njyewe Wowe icara tuze kwinyikiza mbanze bwangu nkubwire. Nyine umva, nyine gira numva bateshwa. Umva nyine, waneye inda. Ngo? Waneye inda. Bavuze ngo? Inda. Ko narumiye abanyarwanda, inda yo mu myenda si ko nzi neza ko njye nta mwanda ngira, nta munsi nkikoza douche. Iyo se Urangira ndi ngo kuvuga? Nese uravuga iki? Umva, kuva cya gihe twakora bya bintu. Ibiki? Wimbaza ubusa kuko nawe ikora. Ibyo nawe. Oh, no. Ubwire nindagize ubundi nigendere. Kuva cya gihe ntabwo nari nabona imihango. Rero nagiye kwa muganga, arambwira ngo ni inda y'impanga. Ngo? Kandi maze amezi angahe? 2. Kuwifashe se gutya? Ariko hari ibintu byo bimbi. Ni njye uri kubona se hano naje kubeshya aha ngaha? Ngo muganga yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo imaze amezi 2. Nese biravuga uri sérieux cyangwa uri blague? Ni ibintu Ese uri kubona ngaha naje kubeshya? Ese uvuga ni ukuri cyangwa ndarota? Ese wajye kandi none. Oh, no. Iyi petit ko kiryamye kibaye iki? Ndakubaza sister, kibaye iki? Sindabizi ko mbonye aryamye aha ngaha. Yewe, yewe. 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 Petit uko ari blague? Ni blague cyangwa? Yewe, yewe. Umupeta ari waraye. Kamuzanira amazi. Ihute, ihute utagipfira mu. N'ibindi muganga yantegetse. Ngo? Kagira inkuru sister.